Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero bene data wo muherereye hose ndabaramukije kandi nihanganisha abantu bari mu bibazo, nihanganisha abantu babuze ababo, nihanganisha abantu barwaye. Uwiteka Imana akomeze abakize kandi abakomeze umutima mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Rero mbazaniye ijambo ry'ihumure, ijambo ribwira abantu bari bamaze igihe ku irembo. Mwene data, sinzi irembo wari uriho, ariko ndi kumva neza yuko ikirere cy'ijuru kigiye kugukura kuri iryo rembo. Imana itugirire neza cyane. Hari ubutabazi bwihuse ku bantu bari bamaze igihe bari ku irembo ry'inzara. Uwiteka Imana arabagaburiye. Hari abantu bari bamaze igihe ku irembo ryo kubura imyambaro. Uwiteka Imana arabambitse. Hari abantu bari bamaze igihe babura minirivare z'abana cyangwa ubwabo biga bakabura ubwishyu bw'ishuri, ariko ndumva Imana ibaremeye igitangaza. Mwakire ibitangaza byanyu mu izina rya Kristo Yesu. Uwiteka afunguye iriba kandi Imana ije kubatambagiza aho mwaririye, aho mwasebeye. Imana ije kugira gute? Kubagirira neza. Yesu nahabwa icyubahiro. Muri busome mu gitabo cya Esiteri ku bafite amabibiriya, Esiteri ibice byaho 6, urasoma muri izo nkuru uhereye ku murongo wa mbere ugeze ku murongo waho w'icyenda. Imana itugirire neza. Cyangwa se umanuke ugere ku murongo waho wa 10. Imana itwiteho cyane, Imana iturengere. Haleluya. Rero nshuti z'Imana, wari umaze igihe ku irembo, twibuke neza ko mwene data Moridekayi yamaze igihe ku irembo kandi umwami Hamani yaramusuzuguraga cyane. Imana itugirire neza cyane. Yabonaga yuko Moridekayi nta kintu amazi, ariko burya kubw'ineza Moridekayi yakoreye umwami byatumye umwami aza gutekereza, yibuka yuko Moridekayi hari ikiza yakoze ku buzima bwiwe. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Imana rero ikoresha umwami, maze umwami arategeka, aravuga ngo nagende ajye gutambagizwa kandi bamuhereze ibyo kurya byiza, bamuhereze imyambaro y'igiciro kandi agendere kugira gute kwifarashi. Maze rero Hamani atangira kumva ko ari we ari mu mwanya, ari we ugiye kwambikwa iyo myambaro. Imana itugirire neza. Ari we ugiye gutambagiza umurwa. Imana itugirire neza, kuko Hamani iteka ahoraga yifuza yuko Moridekayi amanikwa. Imana itugirire neza kandi Yesu atwiteho. Hari abantu batajya bifuza yuko bagenzi babo babona ibyiza, babona ubuzima bwiza, bakwambara neza nkabo, batura heza nkabo, babona akazi keza nkabo, bakumva ko ibintu byose ari bo byagirirwaho. Ariko reka nkubwire ngo Uwiteka Imana itarobanura ku butoni aje nawe kugutabara. Mwene data, nubwo wabonaga abatakwifuriza icyiza mu maso yawe, nubwo wabonaga hari abantu bakubambye, reka nkubwire ngo Uwiteka Imana, haleluya, aje kukunezeza, aje kuguhanagura amarira. Imana ije kugukura. Yesu nashimwe. Ukuwe ku irembo, wari umazeho igihe, wanyagiriweho. Imana itugirire neza. Watukiweho. Imana idufashe. Abifuza ko nawe nta cyiza cyagera mu rugo rwawe, cyagera ku mubiri wawe, cyagera ku bawe, reka nkubwire ngo hari inkuru nziza ibatunguye.
Imana itugirire neza, niba byumva ubwabo bazahindura amagambo bavuye ngo twaragusengeraga, nyamara aribo bagiraga gute? Babazaga urubambo rwo kugira ngo ubambweho, aribo bicaraga bavuga ngo yapfa niba yarapfuye kuriya. Imana itugirire neza, ariko reka mbabwire ngo bagiye guhindura amagambo kubw'igitangaza Imana ije kugukorera. Imana ihabwe icyubahiro rero, Imana ishyirwe hejuru. Bantu mwari muri kwirembo, mureke kwivovota, mwari muri kwirembo nk'irya Morodekayi, ariko reka mbabwire nubwo mubona mwanzwe ntawubaha amazi, Imana itugirire neza, ariko Uwiteka Imana aje kubavomerera, namwe mugiye gutohagira. Imana igwijije imbaraga muri mwe, Imana ibakuye kwirembo, Imana ibahaye namwe guseka. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Data twese nashyirwe hejuru rero, amashimwe azagaruka ku Mana, amashimwe n'ay'Imana, kuko ari ibyikoreye, si famiye yawe ibikoze, si inshuti zawe zibikoze, ahubwo ni kubw'amaboko y'Uwiteka. Imana yacu rero nihabwe icyubahiro, kandi Imana ikomeze kubanezeza, Imana ikomeze kubambika imbaraga, ubwiza bw'Imana bukomeze kubageraho. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe ko Imana iguhanaguye amarira. Imana itugire neza, rumaze igihurira. Data twese nahimbazwe. Nawe ugiye guhaha nk'abandi, wabonaga abandi bikorera imifuka, ukabona abandi nyamara we wabuze n'ayambaraje. Imana itugire neza, ariko mu rugo rwe agiye gutaha imifuka y'imiceri, agiye gutaha imifuka y'amakawunga, agiye gutaha nawe inyama. Imana itugire neza, rumaze igihe wifuza inyama, ariko Uwiteka Imana arakugaburiye. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe. Uwiteka ntareba ko ibiciro byazo bihenze. Iyo Uwiteka Imana yarambuye ukuboko, urakaranga n'abandi bakabimenya. Haleluya. Data twese nashimwe rero, mukomeze kugirwa neza n'Imana, kandi mukomeze gusenga Imana, ntimucike intege. Nubwo Imana ibahaye ibisubizo, Imana izabarinde kwibagirwa. Imana idufashe, kandi Imana itwiteho, Imana iturengere, Imana ikomeze kubanezeza, mu izina ryera rya Yesu Kristo. Amen, amen.